Naho ubundi man, ejo bundi nigire kuvumba ahantu. Aho hantu hari abatipe bavumba nabo. Siko hari abantu abahanga mu kuvumba bandusha. Naho ubundi icyo gihe umutipe yararyaga akarya, se ubundi nkawe uri mu bikimana ntibigutera, umutipe ari kutwumva nakutera. Wakecuru. Ndahugutse. Yuko ari wowe wakize mu isi wenyine. Ndahugutse. Izo kutera uzi ko umuntu yazikora agahita mba ndi kubyanga. Noneho tugarutse ku bwanwa bwa Korode. Nibune nk'ubwisekurume wagira ngo najya yarya nta kirungo. Iki kibazo cyanjye ubundi wowe. Ntabyo uzi ibintu Cyaraguhenze. Aba baby baranyemera. None uyu mukobwa akozeho. Mpita numva ngeze ahantu. Noneho mu baby noneho we. Ejo bundi nagiye mu bukwe, umubaby arambwira ngo ubundi nta n'ikindi kintu mukundira kirenze iki kiroso ufite kirahaye. Nawe wari wagiye kuvumba se? Reka uriya mutipe warasezeranye, buriya turaziranye bya hatari. Reka kubeshya man, we ntituziranye turwanira amasahani. Ikindi nanone mu bushakashatsi njyewe nakoze nasanze ubwo bwanwa bumeze nk'ubw'abajura. Ahubwo se ubundi nubwo bari banshyize bigatinda kungeraho, nari kugira ngo bingereho bitanciriraho. Man, siko ejo bundi nahise mbabona cyagiye bagukatana n'ibya bikuba ufite isahani man. Wari watumiwe wowe. Reka yemera ko aba yajyanywe n'inda, natwe twese ko turi inshuti zo tuba twajyanywe no kurya. Ugize ngo iki? Ubundi nimureke je mbabwire. Jewe uyu mutipe nturaba kwa kundi ubukwe babusoje badutumye amazi kujya kuvoma mu gishanga pfo ngo tuze twoze amasahani baduhe ibiryo. None ari kubeshya ngo wari wakoresheje ubukwe ngo ni umuvandimwe ngo ni wagiye wemera ko twese tuba twajyanywe n'inda. Nukuri wa mutipe ari inshuti yanjye nanze kugira ngo ibintu bidasigara byangirika. None se wari twabipanze babeshya kabisa. Ngiye nagiye mwumva bukwe abantu baduhaye imyaka n'amasafuriya turakumba kabisa. Wowe ufite amenyo yabaye icwende ryo kurya n'inyama z'amagufa bagiye basigaza twarasigaye. Wari uri kumwe nande? Yari ari kumwe na Gaposhuma. Nyine ndabyibuka. None se uyu munike se wafashe ka kaguru kimwe? Uranyahurije none. None se nyine nibyo mba nkubwira. Ndabizi ikintu dupfa, wowe ikintu dupfa ndakizi. Nyine nibyo mba nkubwira. We wagiye wemera ko twese tuba twajyanywe n'inda, ko abakire batatuzi, tukemera tukagenda tukirira, ariko ukagabanya kubeshya ngo muraziranye. Umuntu wize i Burayi wowe utarize na primaire muziranye. Salama salama baci. Aha. Samujaje na wa munwe dore ko tumumenyereye. Ako se umuntu urabona nkuhera. Se noneho ibyo ni ibiki ufite ku mutwe cyangwa warasaze? Uburaje tuburi. Cyangwa ndetse navuga ushize amanga n'amanga. Imbesire krokodile cucu imbesire. Ugize ngo iki? We ntajya ashira. Ibyo byo nta nubwo ajya ashira. Bose mwebwe ubundi munshinze amagambo, ubundi muneza amatwi mbabwire story. Cyari byandi byayo. Wowe tubwire ntari bimana kuko hano n'undi mutipe urimo kutubeshya. Ntabwo ari urugambo rwawe. Cye ntabwo mbabeshya urugambo rwanyumvira. Aha ngaho tubwire bimeze bite? Kandi nawe mbamona uri Kalisa man. Kose nimba ndi Kalisa wawe. Se Kalisa si izina ry'umuntu. Reka mbabwire. Ariko ubundi inzoga. Buriya sinzi man, reka mbabwire story. Buriya ibintu bisigaye byaranyobeye. Kubera ko abakobwa basigaye bankunda byatari. Basigaye banipfisha ngo baranshaka. Ugasanga umukobwa yahwereye ari mu kigo. None samuki. Yesu we. Bazi uyu makubere nziranye nayo. Yes. Seriye man. Suba ntabwo tubeshya man. Oya, ntabwo nababeshya. Nabibabwiye. Ni bya bintu niba urusatsi rwe. Akura urusatsi man, we ntabwo uzi amafaranga mu ruhinjiza. Urumva? Ase umukobwa yagukunda ate n'iyo sura ko? Ugize ngo iki? Asa hano mu birunga. Aya. Ariko mufitanye isano ntuze kwirirwa ubeshya. Dufitanye isano. Ase Samuji. Nyine dufitanye isano. Nyine reka mbaza ngo ndese. Ndese nyine. Oya mbaza ngo inde. Inde nyine ngiye munsi. Yesu. Ariko reka nkubaze. Niyo sura yawe. Oya. Yesu uramusebya wowe. Oya nta kumusebya. Nese ubwo icyo gisura koko ni icy'umwana w'Imana. Yesu we. Oya ibyo tubyorere ngaho. Yuda ni umukobanya. Nodutera iyo story. Nyine nje nibyo nababwiraga buretse amagambo yanyu dore n'iki ngiki umunwa wakirenze. Niba urenze wawurenguye ntuzacyari ubugari bwashira umutwe. Wawurenguye. Ugize ngo iki? Hari ukubwiye ngo ntuzako. Nuko urumva abatata nyine ubwo baba basaze urumva. Baherutse no kuncoma urumva. Bambwiye uburyo kinene ngo niyemera ngo mbibyo ngo simbavugisha ndababwira ati rero mwabakobwa. Ibyo kabisa. Ndababwira ati mwabakobwa mwe. Je rwose ntabwo muri type zanjye. Bameze nk'amwe. Rega n'ejo uzababona. Bambwiye ko bararenze nge yose. Urumva se ahubwo mwebwe urumva rwose ngaba ari abana. Baraje. Okay, none nubwo murata mwabona. Nimba ari ibyo reka twitahire batutanagufata. Oya mureke gutaha, mureke gutaha. Mbonye wanjye. Oya murataha mujyayo none naberetse uje ndakaga. Reka dutahe kugira ngo tutagupfubiriza. Oya Alphas, nje ndababwiye ngo muguma aha urumva. Nje neguye urumva. Byana biranyemera mani. Menye ko ubwo ngubwo reka. Mwe mwitonze urumva. Mwe mwitonze abana ngaba ari mwitsuguruke mubirebe siga bari. Siga bari. Udusinga bari asema nje nta nubwo birenze mani barabatata nubwo barenze. None se abakobwa beza mani. Abakobwa beza gutya mani. Reka turebe. None se ko mbona baguca mbona se baguca. Sister mwumve hano. Muze hano tubabwire. Niko. None se sheri wanyu mwe mugiye mutamusuhuje. Singuyu. Singuyu se sheri wanyu mwemera cyane. Singuyu. Singuyu sheri wanyu samuki. Reba nibi bisata, reba nibi bisata. Nawe nyumvira. Singuyu yararimo atwiyemeraho n'ubu. Salama. Sheri wacu. Fasha umusenzi mutipuze je wenda gasha yankoreye. Samuje se? Oya no nuyu ndi kuvuga w'ibisatsi. Yanyiyemeye ngo ni boss umukire. Ndavuga ati se sheri wanje basigura ka ice cream. Titi no kubivuga byose biramunana kandi ngo ni boss. Arangije ngo sheri ngo ndashaka ko dutembera. Ndavuga ati se basi ni kuri Lake Kivu. Ati nyine urabyumva ukuntu hari hepfo igishanga. Kubura nta kintu mubona mu hepfo igishanga. Uyu nguyu se. Uyu Samuje se. Uyu ureba nyine w'imisatsi. Ibyo biroroshye. Nuko ntiyatwemeraga. We ibyo biroroshye. Reka dutembere. Tugeze imbere tipa ati se sheri nkugurira agaki. Oya, uretse wiyemera wiyemeze bite. No, uzi ibintu yankoreye? Urabona turiya tubora bya ibiraha. Ibyo ngibyo. Urumva? Byangahe se ahubwo? Ibi biri. Yesu we! Senkani. Andi se yakubwira ko ashaka ko agukunda. Umva, ati iyi niyo gift nguhaye. Nubwiye ko ari ku munsi wa sekuru. Mu cyimbo cy'ururabo wampaye ibiraha. Yesu we! Banyemeje gusa. Samuje n'ukuntu uba wiyemera mu bantu. Ese ko yireba abona koko ari umuntu wakwiye kugendana natwe. Ukuntu yavugaga noneho ngo mwebwe ngo ejo bundi ngo mwaramubonye muramuramya muzana ibintu reka mbivuge ngo noneho ngo wowe ngo mwirukanka inyuma ugeze ngo uteye ibintu nk'ibyo atwiyemeraho hano ngo abakobwa ngo bamukundira iki ibiki n'ibiki njye nabivuga byose. Uyu ni umuntu yaramya. Umuntu kuri Sebaraka atanga ibiraha by'ijana. Ibiraha ibyo biraha ntabwo abiri. Ibyo biraha ntabwo abiri. Nawe uravuze. Ibiraha. Yakwishyura. Yesu we! Ntuzongere kugenda wiyemera rero. Noneho ngo nabasubiriremo ibintu yari arimo aratubwira hano. Wowe ariko uramureba ariya ewa Mama y'Imana.